Ndi kugerageza kureba amagi nshobora gushyiramo hano, nubwo ntaratangira kwesitara. Aka ngaka nabonye ariko nzakoresha. Ubu ni ukuvuga ngo aya magi nshyizemo hano ni 112, 111. Ni ukuvuga ngo rero aka kantu kanjye bigaragara yuko hajyamo amagi menshi. Oya, ni 102, nari ndi kubivanga. Biragaragara ko hano hantu hanjye hashobora kujyamo amagi 100. Nanze kuyavanga neza, nahisemo akantu kayatandukanya kuko ntarayandikaho, kugira ngo nze kureba ntabwo ari amagi amwe, ntabwo ari ay'inkware zimwe mbese, kugira ngo nzarebe. Ariko mwabibonye ko aka kantu kanjye nateganyaga gushyiramo amagi 90, ariko urabona ko n'100 ryajyamo rwose pe. Aka rero niko mfasheho umwanzuro ko nzararirizamo. Muntere inkunga tubigire vuba vuba, nsigaje kujya kureba amatara. Amatara uyu munsi ntayabonye, ejo nzayabona, mbe nsigaje umutekinisiye.